Allo? Allo, turakumva neza cyane. Ninde tuvugana ndumva ari umwana? Okay. Komani Shimwa Gilbert. Yego Gilbert, ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve. Nitwa Mani Shimwa Gilbert, mvuka mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi, akagari ka Nkakwa, umudugudu wa Rari. Yego, ufite imyaka ingahe? Imyaka 11. Okay, ukora iki? Uguriga? Ndi umunyeshuri. Yego. Ngaho ushaka kugeza ku w'igihugu. Muraho neza nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Muraho neza. Muraho cyane. Yego, ndabakunda cyane, nanjye fana Arsenal namwe. Ejo wakurikiye umukino? Ejo ntabwo nabashije kuwukurikira, nari ndi mu kibuga kuko nkina football. Ngaho gira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere yuko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal. Mwizamu ni David Raya, kabiri ni Ben White, gatatu ni Alexander Zinchenko, umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes. Hagati mu kibuga ni Declan Rice, ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz. Martin Odegaard kapiteni. Uruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzi kubizi kundusha. Gilbert, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu bindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Njye nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka seregisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Byose byumvikanye rero, nabyumvise neza, tuzabikurikirana. Ibyo uvuga nibyo, wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Iminota ntabwo twemerera gukomeza kwakira telefone Aisa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twagiye ku bibazo bisoza, yani bamwe bitwemereye. Ni ibibazo ahanini by'amatsiko abantu benshi baba bafiteho. Tujya dukunda kubona amafoto mukina n'abuzukuru. Ejo bundi ku munsi w'abagore mwanasobanuye amazina yabo, abe yagwize. Ari n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga iyo barimo bakora retweet cyangwa se repost, usanga bari kuvuga ngo ese koko ari abe yari yagwize, bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe. Ngira ngo umukuru agiye kugera imyaka 4 ntiragera neza. Hari ibyazi kurusha umuto, ariko n'umuto ubona asobanukirwa vuba cyane. Icyambere rwose kuri bo ni grandpa, in fact banyita papa. Hanyuma ariko umukuru ugiye kugera imyaka 4 hari wigeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura,
bansanga hano mu office mu biro hano hari ahantu hanze nyiranyira ngo sinzi niba hari ahantu mushaka kubibona hari ahantu hari nabonaga inzuki nyinshi ndeba nicaye mu office ndebera mu birahure nk'aha nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi mbwira abantu ngo bashyireho umutiba bawushyiraho inzuki ziraza zitangira gukora ubuki baje kunsura rero ndamwereka inzuki aba interest agumya ashaka kubireba ko mubwira ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya hanyuma arataha aho batahiye hashize iminsi hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo ni ibintu bibiri nshaka kuvuga hanyuma baganira sinzi ukuntu yaje kuvuga papa nyine umwe mu bashyitsi aramubaza ati papa turamuzi ati atakora iki undi aramubwira ngo ndeberera inzuki umuvumvu akazi kanjye ni yibukaga ko yaje mu ofisi akabona urwo ni uruhande rumwe ariko urundi akaba abizi rimwe ngira ngo kubera hari ibintu agomba kuba abona kuri za television n'ahandi nza kujya kubasura ku modoka yanjye hariho ikirangantego asohotse bamperekeje arambaza papa iyi ni imodoka ni yawe ngo iriho Rwanda nziza avuga ikirangantego urumva rero azi ko nabwo ngomba kuba ndi mu bintu bya Rwanda nziza nabyo afite icyo bimubwiye so turabana rwose kenshi babaza ibibazo ubona nk'abana bato cyane nyine ariko bijyanye n'aho baba bari dutangira ikiganiro nababajije kuri Arsenal aho nagira ngo mbabaze iyi season murabona hari igikombe kizataha mu kabati wanyu muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi uko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi icyizere kingana gite nibura ko icyizere gihari ariko nta ukwiye kwirara ndetse ejo umukino w'ejo iyo asa neza kuwutsinda najya kugira icyizere gihamye ko bishoboka ko bazatwara championship ya English Premier League ariko ntibakoze nabi ntabwo bakinnye nabi ntabwo ariko ntibatsinze yabaye kunganya ubwo ni point imwe binjije niyo mpamvu Liverpool ubu ngubu biri imbere ho point ebyiri ariko kubera ko batatsinze rero icyizere kiracyahari ariko ntikingana nk'iyo bajya gutsinda ni uriya mukino w'ejo kuri gere mu birebere yanjye byajyaga kwerekana igihamya cy'uko bazabitwara cyangwa se ko bashobora kubitwara ariko si amahirwe asa n'aba ese mujya mubona ibishushanyo bakora hasi bayishyize mu giti hejuru nka season ishize icyo giti byarangiye ihanutse ubu isa nk'iri ku ishami noneho wenda ribanziriza iryo hejuru bafite amahirwe arahari iyo umuntu atamenye nyine ni Champions League ubwo nayo arahari urebye aho bageze n'ukuntu bahageze n'ukuntu bakina muri English Premier League
ari amahirwe aragaragara. Arsene Wenger mwajyaga muganira muri inshuti, Arteta bimeze bite? We ntabwo turamenyana, ntabwo turabona, ariko aranzi, ariko hari ubwo njya kureba umupira iyo nanyuze ndi Burayi ndi ku kandi kazi, hari ubwo njya kureba umupira, ariko ntabwo ariko arabizi, aranzi, ndamuzi, azi ko azi partnership yacu na Arsenal, azi ko njye nk'umuntu ushyigikira Arsenal kandi maze igihe kinini, ariko ntabwo biragera ku rwego rwo hejuru. Perezida, umuntu ashobora kugira ikibazo kindi cy'amatsiko, by'umwihariko akenshi mu banyarwanda babona wenda muri mu ngendo hanze, abandi bakongera kubabona mwabasuye mu bice bitandukanye by'igihugu, ariko hari benshi bibaza bakavuga ngo umunsi perezida ari muri ofisi, ari mu biro, umunsi w'ubu umeze gute, biba bimeze gute? Ese harimo bavuze bate byavuga ngo ese abasinya impapuro, hari impapuro asinya, hari ibintu akora, ese mu by'ukuri umunsi wanyu wo mu biro uba umeze gute? Uba urimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byinshi no kuri ubwo buryo butandukanye. Hari amadosiye menshi aturuka hirya no hino ngomba nyuzamo amaso, ngomba gufatira ibyemezo kuko biba bijyanye n'ibyemezo biri bufatwe cyangwa uko byazamutse kuva hasi mu nzego zibishinzwe. Hari ibyo barangirizaho bakwiye kuba barangiriza ku nzego zitandukanye, hari ibindi bishaka kugira ngo mbanze mbibone mbere y'uko icyemezo gifatwa, biterwa n'uburemere bwabyo. Niba ari ibintu bijyanye n'umubano w'andi b'ibindi bihugu, niba hari ibyemezo bishaka bije y'igihugu iremereye, ko hari nk'ibintu bitatu byose bishaka, kandi dufite amikoro make, guhitamo ikigomba kunyuramo hari ubwo bigomba kubanza bikangeraho, nanjye shyiramo ibitekerezo byanjye kugira ngo bifatwe. Mba nakira abantu, ari kubakira ku matelefone, ari ukubakira iyo baje hano, ari ni ibintu by'urujya n'uruza isaha ku yindi. Ndetse hari ubwo akazi ko mu ofisi gakomeza no hanze, niyo ntaha akansanga mu rugo kugeza igihe amasaha y'ijoro yo kuruhuka ageze, akaba aribwo ntana nabyo. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbere yuko dusoza, ku itariki 7 z'uku kwa kane azaba ari umunsi igihugu gitangira kwibukiraho jenoside yakorewe Abatutsi, mwagira ubutumwa muha abanyarwanda muri rusange bigendeye muri uwo mujyo? Murakoze. Muri rusange uwo mwanya tugiye kwibuka inshuro ya 30, ntabwo ari ukwibuka gusa abacu twabuze, harimo no kwibuka n'impamvu byabaye, ni iyihe byakorwa kugira ngo bitazasubira, ni ibihe. Ariko noneho bigashingira rero ku uruhare rwa buri munyarwanda, agomba kumva ko afite n'ibyo nakwibutsa cyane cyane. Ntabwo byakorwa na bamwe ntibikorwe n'abandi, ni bya buri wese, kuko ingaruka zabyo zitugeraho twese, inyungu zo kubikemura zitugeraho twese. Hanyuma rero ibyo twamara kubyumva neza, ahasigaye tugakorera amajyambere, tugakorera umutekano urambye, ibintu bizahoraho bitari ibyo kugeraho rimwe igice kimwe, ahandi ukaba udafite icyizere ko bikomeza. Rwose icya mbere nsaba byo ni buri munyarwanda
kwireba muri iyi shusho y'igihugu dushaka, akabonamo umwanya we mu gutanga umusanzu, ariko noneho no kugerwaho n'inyungu zigomba kumugeraho nk'umunyagihugu, kumva ko ari igihugu cye. Bituruka no gukorana n'ibindi bihugu, bituruka ku bintu byinshi. Iyo abantu bafite iyo myumvire nk'ibanze, ibindi byose biroroha. Tugiye kwibuka ku nshuro 30 jenoside yakorewe abatutsi, abatuye u Rwanda 70% ari abavutse nyuma yayo. Ntekereza ko hari ubutumwa bwihariye mwabagezaho. Abato ni ukumenya ko nabonye mu mibare imyaka 35 kumanura hasi, turi 73 n'ibice ku ijana. Urumva ni hafi 75 ku ijana, ni umubare munini. Ndagira ngo mbibutse ko n'iki gihugu kuvaho cyari cyaragiye hasi kaburembe, kazamuka kikagera aho kigeze, cyane cyane byashingiye ku bantu bo muri iyo myaka, nka bya bindi twavugaga by'amateka twese twagiyemo muri izo ngamba zitandukanye. Uruhare rwari runini rwa iyo myaka. Uruhare rw'imyaka rero nk'iyo ntirukuka, ruhoraho. Abo ngabo urubyiruko rwacu iyo myaka bajye bibonamo ibisubizo by'igihugu, aho kugira ngo bahinduke ibibazo by'igihugu. Icyo ni ikintu bakwiye kuzirikana, bakacyumva buri munsi. Amahirwe yarabonetse, abenshi bagiye mu mashuri bariga, abandi ndetse bari ku mirimo barakora, barikorera. Abatari muri ibyo nabyo badakora cyangwa batabonye ayo mahirwe, ni inshingano yacu gushaka uko twabagezaho ayo mahirwe aho bari hose, uko bateye kose, kugira ngo aho kugira n'umwe usigara inyuma. Reka tubashimire cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri uyu mwanya mwaduhaye, tukaba twagiranye iki kiganiro ndetse n'abanyarwanda bari badukurikiye. Tubashimire cyane kuri uyu mwanya. Nahangaha tugiye gusoreza ikiganiro cyacu. Turizera ko uyu mugisha tuzongera tukawugira kubakira. Ni byiza, mwakoze cyane. Ubwo n'ubutaha tuzongera tuganire.